Madamu we, neza amazi nayaza. Noneho si ureba ko ukoze akantu keza, ariko si byo. Ariko iriya misozi yari epfo iragoye. Iragoye, nawe ndabizi. Nayo mpamvu mubwira ati: "Reba, dore umwana atangiye gukura," ariko Nanjye kariya kantu wavuze, nawe kariya kantu wavuze nagatekerejeho, mpita numva koko numva nibyo. Ntabwo byoroshye. Nanjye niyo mpamvu nari ndi gukubwira rero, kubera ko ariwe mugabo niwe ufite imbaraga wo kuzana amazi. Akandi kantu rero gasigaye ugiye kunywa. Ni keza cyane. Umva, ni keza cyane, ntabwo kagoye, nta nubwo karuhije. Genda hariya mu nzu mfatire amakariso arimo uyafora. Reka nkubwize ukuri, njyewe ngo ongera usubiremo ngiki. None se Ngiki, sinabimubwiye ngo subiramo. karoroshye se? Subiramo twumve. Ndakubwiye ngo genda ufate amakariso hariya uyafore. None urabona nakunama gute? Mbega ubucakara, mbega ubucakara! Reka nkubwize ukuri, njye nta makariso njye ntayo ese. Reka nkubwize ukuri, Ufura njyewe boxer zawe. Urumva, njyewe Ko mvomesheje mufurira amazi. Boxer zawe. Mvomesheje amazi, urajya mu rugo ujya kumesa n'amakariso aho ibyo. Reka nkubwize ukuri, nayo iwacu cyapfuye. Ko mufurira boxer zawe. Ko mufurira boxer zawe. Oya, boxer zo ku bahungu nta kibazo, ariko ikariso z'abakobwa zitera umwaku. Ushatse kuvuga ko nera umwaku? Nera umwaku? Oya, kandi ntabwo utera umwaku, ariko nyine None? Njye ntabwo wamvurisha amakariso we. Ariko se urumva icyo kintu ari ikintu kigoye? Oya, njye ntabwo nafura amakariso never again, ntabwo ari ibintu. Kuri bubikore, urabikora ku neza, ku nabi. Njyewe ni amakariso mfura. Ngareka ariko. None se ubwo urumva gufura amakariso ari ibintu Abaturarwanda, abagabo birenze? Oya, itonde, abagabo twaragowe, twaragowe. Mwagowe hiki? Reka, oya, uzi ko n'umugore wanjye wa mbere atigeze amfurisha amakariso? Okay, ngaho musange, musange. Musange, ariko nanjye niyo namusanga wavanga mu gikari cyanjye ukagenda. Nakubwiye ngo ntabwo navamo kubera ko umwana nwite ni uwawe. It's okay. Uzamukuramo umuntu abikubwiye. Ntabwo nzamukuramo, ntabwo Oya. nzamukuramo, ntabwo nzamukuramo. Oya, uzamba uri umukire. Narazana polisi, ntabwo namukuramo. Oya, ariko nawe wowe Niba nawe ushaka kuzana ibintu bya dani mbese ngo njye kujya gutya ngo ngiye imisa amakariso. Oya, nuko nanjye mba numva urimo urazana nk'umugore wawe wa mbere, ukagira ngo njye ntabwo ndi umugore. Njye se ntabwo ndi umuntu nk'abandi? Andusha ikiza? Uyu mugore wanjye ni ukuvuga ati afite ibintu by'ibitaye, kandi wowe uri kamanitse. Okay, ngaho musange. Musange. Umusanga se? Musange, umpe amahoro, ureke kunesha umutwe. Niba nkubwiye akazi, Nanjye gakore. nakubwiye ngo urasohoka mu nzu yanjye, ugende, ugende wa mahero, urumva uri n'amahero. Utangiye no kunuka. Uri n'amahero. Hejuru y'inda waneye. Nushaka inyuguti, nanjye ntuzamfurishe amakariso. Okay, nari ngiye kwinjira mu nzu. Mama, nzane phone mpamagare polisi. Okay, mwagende yamagana, dore igihe waherewe nkanga sha. Genda, genda uyizane, genda, genda ko garuka garuka mwumvikane. Twumvikane iki? Twumvikane iki? Njye nawe twumvikane iki? Twumvikane ukundi kuntu twabigenza. Ubu nta kuntu twakwishyura wenda se, cyangwa tugashaka ukuntu hari ukuntu bajya bafata ibiti bakabizirika bigakora amaboko, noneho ukajya ukoresha ibiti gutya bikajya bimesa ya makariso, ariko utayakoresheje intoki. None si ibyo byaba byiza? None se ubwo ibyo bintu uri kuvuga urumva bibaho? Hano nta robo zihaba. Icya mbere nakubwiye ngo ukore ibyo ukora, njyewe nawe ndi kubasha kunama. It's okay. Oya, ariko nawe ushaka kunkoresha akazi k'uburetwa. Ako ntabwo ari akazi k'uburetwa. Niba si ibintu wowe ushaka kunkora ubu ngubu. Ahubwo se wakinjira mu nzu ukambabarira ukayaza? Wagenda rwose, njye nta makariso, njye nta misa rwose. Kuri ubu twaragowe, twaragowe, twaragowe. Ubu ngeze gutya ntaye urugo rwanjye ngo nje muri iyi ndaya koko, ngo ni indaya y'iki? Ndi indaya? Ndi indaya? Oya, uri umugore wanjye. Uri umugore wanjye, uri umugore wanjye, ariko nyine nta kundi nyine. Ariko ako ni akazi k'uburetwa ko gushaka kumvurisha amakariso. Ako ntabwo ari akazi k'uburetwa. Ibaze none papa kirita hagize umuntu uturuka hariya agasanga ndimo ndamesa amakariso, ubu yavuga ko byagenze. Icya mbere si icyo. Icya mbere ni icyo ufasha umugore wawe, sibyo? Kandi nawe abonye gutya inda irimo igaragara. Itonde, wowe ntabwo uri umugore wanjye. Uvuze? Uri indaya yanjye nyine, uri indaya nyine ikodesheje. Nta n'isoni ufite zo kubivuga, nta soni ufite. Igo ngo ndavuze ngo injizwa mu nzu, gira vuba vuba ujye kuyazana unayamese kwanza. N'ikindi gihe sinzongere kumva ijambo rituruka mu kanwa kawe uvuga ngo ndi indaya. Ariko njye reka nkubwize ukuri, aho kugira ngo ugende mese amakariso, urumva, byaba tugahamagara polisi rwose. Nushaka uyihamagara, urumva, sinzi se njye wagira ngo hari ubwoba ngira. Reka reka, itonde, itonde kuyihamagara, itonde kuri kuma. Niba ari n'amakariso, njye nakwemera nkayamesa. Ariko ngiye nkubwize kure, njye Abanyarwanda njye twararenganye, twebwe twararenganye. Ariko nareka nze nyazane nyafura, ariko nyine nawe urimo kunkoresha akazi Gira vuba k'uburere. vuba, gira vuba vuba. Ariko nawe Utaza. nyine ndaje, nyine ndaje, nyine ndaje, urimo.